amashi twishingane kwaya ngabo batangutse gisota kimo kitoro rya karaya amarembo paruwasi ya bukane iyo kishingane amarembo ni yuvururwa turashinganye yabo bobo murakoze cyane muri uyu mwanya turanezerewe turishimye kuba tugeze muri uyu mwanya udasanzwe wa korali twishingane korali twishingane ni korali ikora umurimo w'Imana itorero rya Kabaya muri paruwase ya Bukane ururembo rwa Muhoza ADPR kaba yaratangiye umurimo wayo mu mwaka 1997 ari abaririmbyi 13 ubu ngubu muri uyu mwaka wa 2022 basohoye iyi ndirimbo ku mugaragaro ari abaririmbyi bageze kuri 95 nagira ngo dushimire Imana yabanye nabo dushimira abayobozi ba korali twishingane ko bagiye basimburana dushimira uyu munsi ubuyobozi bwa korali twishingane bakoze iki gikorwa igikorwa bakoze cyo gushira indirimbo ahagaragara ni ivuga butumwa bamamaza ni misiyo ya Yesu bamamaza Yesu amaze kuzuka yasigiye abigishwa be misiyo arabanga ngo ni mugende mu mahanga yose muhindure
abantu bo mu mahanga mubahindura kuba bigishwa banyu. Uyu munsi rero bagiye gusohora indirimbo basohoye no kwamamaza ivuga butumwa rya Yesu Kristo ni ijambo ry'Imana bamamaza mu mahanga yose kugira ngo abataramenye Imana bamenye Imana abanyabyaha bihane abatazi umwami bamumenye biciye mu ndirimbo za korali twishingane abababaye bashe kugira umunezero kubera yuko bazabasha kwakira izi ndirimbo abari hijya no hino bazahemborwa n'izi ndirimbo uyu munsi rero korali twishingane bageze ikirenge mu cya Yesu bamamaza ijambo ry'Imana bamamaza ubutumwa bwa Yesu Kristo Bibiliya tubwira muri Zaburi ya 69 n'umurongo wa 31 haravuga ngo nzashimisha izina ry'Imana indirimbo indirimbo rero nizo dushimisha Imana yacu nizo dushimisha umwami Yesu nibyo rero twishingane yakoze uyu munsi rero tukaba tugiye gushira ahagaragara indirimbo za korali twishingane uyu munsi mu izina rya Paruwasi ya Bukane tuyobora tugiye gushira indirimbo za korali twishingane ku mugaragaro kugira ngo umwami Yesu akomeze yamamare Imana ibahe umugisha ko mudakomye amashe se mushumba ntagiye kuzishira ahagaragara Ha hanyuma rero bahebaze gushirire ku mugaragaro korali twishingane imaze imyaka 25 ngiyo rwose gaho ni muyishira hagaragara nabo bitegure kubonja aho abantu nibura indirimbe byiri yego iyi ni albumu ya korali twishingane twishingane kwaya ADEPR Bukane bayise dushingiye ku mirimo Imana yakoze. Akomere Imana amashimeci dushingiye ku mirimo Imana yakoze. Tukaba tuyamamaje tuyishyize ku mugaragaro tuyimuritse kugira ngo umwami akomeze yamamare. Imana ibahe umugisha. Abadije nababwira iki? Mubonjeho abantu mukubiteho indirimbo ebyiri iya rubumu bayumve ibindi turaza kubikomeza nyuma. Bacuranze muri hehe? Aha. Seko dakoma mashimo kubutakoma mashimo byagenze bite? Dushingiye ku mirimo. Imana ishimwe twishingane kwaya. Twishingane kwaya album launch. Album launch. Dushingiye ku mirimo. Yo bize kwa urima. Urima nayo bize kwa masamba. Urima nayo bize Shimwe mana yuko turamahoro wadukoreye
Kuwiteka, bazamurinda, mama horo.
Uwiteka ba hafi awa kubaha Kumana na we na tuzakenda Mshika mishiju kutima kuwiteka Azamurinda kama horo masa Thank you.
kabari mana mashi mechu chane abanyamugisha tu kabari mana mashi fa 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 squa hallelujah hallelujah